ndabashuhuje aho muri hose. Ibihaza tugiye guteka ushobora kubirya muri ubu buryo bimeze gutya, cyangwa se ukaba wabirya mu bundi buryo bumeze gutya mu buryo bwa pire. Ariko by'umwihariko nashaka kubereka uburyo wakora ibihaza, wakora pumpkin pire cyangwa se pire y'ibihaza. Rero tugiye gutangira. Ndi kubona iki gihaza ni kinini, kirangana n'ikiro kimwe, hararengaho duke, hararengaho utugarama duke. Ngiye kubanza nyikate. Warangije kukironga neza igihaza cyangwa se umwungu, warangije kuronga neza, hanyuma warangiza ukawukatamo ibice bijya kuba binini nk'uku nguku. Noneho wabona wakase binini cyane, ukajya ugenda wongera ukatamo kabiri. Iyo ushaka gukora pire nziza cyane, ibi byo mo imbere uritonda ukabikuramo byose, ukabimaramo, ukabikuramo nk'uku nguku ndi kubigenza. Ibihaza byose niko tugiye kugenda tubigenza, dukuremo bino byo mo imbere biba birimo n'inzuzi. Nimara kubikata byose ndabishyira muri ino safuriya, niyo nabonye isa n'ijya kuba nini mu bintu nari mfite. Ngiye kubishyiramo uku nguku, hanyuma noneho ndabisizoninga cyangwa se ndabishyiraho uturungo tubiri gusa. Ndashyiraho umunyu, noneho nindangiza mpite nkoresha n'amavuta. Amavuta hano ngiye gukoresha ni amavuta ya avoka, ngira ngo amavuta ya avoka murayazi ukuntu ari meza cyane. Ni amavuta ushobora guteka kuri degere nyinshi nyinshi zo hejuru, kandi ntagire ikibazo yagutera mu mubiri. Ushobora kuyarya adatetse cyangwa ukaba wayarya atetse kuri temperature yo hejuru, nta kibazo amavuta ya avoka atwara. Rero aha ngaha tugiye gushyiraho ibiyiko bibiri. Ngiye gukoresha agapfundikizo kayo kangana n'ikiyiko kimwe gitoya, ndakoresha udupfundikizo tubiri. Noneho nindangiza, nimara gusukamo aya mavuta, hanyuma nindangiza mbisimbize kugira ngo umunyu n'aya mavuta bikwire hose. Tugiye kubirambika hano hantu niho ngiye kubiteka. Na gutya rero nari nabikase, naje kureba mbona biri gutwara umwanya mwinshi munini, murabona ko mu hagati hagenda hasigaramo umwanya. Rero nabonye bitahakwira kubera ko nari nabikase mibiziga gutya, nongeye mbikatamo kabiri. Buri gihaza cyose ngenda nyikatamo kabiri, hanyuma noneho mbitondeka neza kuri aka kantu tugiye kubyotsaho cyangwa se kubibekingaho. Tugiye kubishyira mu ifuru, niho ngiye guteka. Ifuru yanjye ntabwo ishyuha cyane, ndabiteka nibuze iminota 40 kuri degere Celsius 180. Nyuma y'iminota 40 turagaruka turebe ibihaza byacu ahangaha byahiye. Noneho ahangaha rero muri kubona ukuntu ibihaza byacu bimeze. Ushobora kubirya gutya gutya, biraryoha cyane, biranaryoshye cyane, cyangwa se ushobora kubiteguramo pire nk'uko tujya dutegura pire y'ibirayi, y'ibijumba n'ayandi mapire atandukanye. Ushobora kubiteka kubirya gutya ukabirisha ibindi biryo bisanzwe nk'uko nguko, cyangwa se ugaba wabikoramo pire. Pire iryoha cyane, ushobora kuyikoresha mu uteka keke, amandazi, imikati. Ushobora kuyitegura mu gutegura ibiryo by'abana, cyangwa se nawe ushobora kuyitegura ku ruhande ufite ibindi biryo watetse cyangwa se wateguye. Rero tujye gukuraho ibishishwa. Ukuraho kano gashishwa k'inyuma, ntago ukora pire hariho bino bishishwa by'inyuma. Ibishishwa by'inyuma ugenda ubikuraho, buri bihaza byose ukagenda ukuraho ibishishwa by'inyuma uko nguko. Nimara gukuraho ibishishwa, rero muri kubona ko namaze kubikuraho ibishishwa byose, ngiye gufata igisorori hanyuma mpite mfata bya bihaza nakuyeho ibishishwa, noneho mpite mbishyira muri iki gisorori. Hanyuma rero ahangaha ushobora gukoresha agafoke ukanomba ugakora pire. Ahangaha rero iyo ukoresheje ifoke, pire yawe ntabwo iza iri pire ubona ko imeze neza cyane, kubera ko ibi
kubera ko ibihaza bisa n'ibifitemo utuntu tumeze nk'imizi cyangwa se imitsi. Rero kuvanga gutya ntago ukuramo agapire keza cyane nk'uko wakuramo agapire wabifashe ukabishyira muri blender. Hari akavideo nagombaga gukora ndi kubishyira muri blender ariko ntago nagakoze, nabonaga atari ngombwa. Ahangaha rero nahise mbishyira muri blender ndabisya nk'amasegonda 30. Muri kubona ukuntu ari agapire gasa neza cyane. Ikindi kandi gukora pihe nziza iryoshye cyane, ntuzatogose ibihaza, ntuzanabiteke ku mwuka. Niba ufite ifuru uzakore pihe nka kuriya nakweretse. Kubishyira mu ifuru ubonamo pihe iryoshye cyane, itandukanye na ziri na pire wakora watogosheje ibihaza. Abo twabanye mwese ndabashimiye, tuzasubire ubutaha. Bye bye.